indabo zirimo amadolari zirimo amafaranga sagamo ay'igihumbi y'amanyarwanda n'ibindi byinshi cyane nge ngira ngo nagiye mbona utuntu dutangaje bituma mpita nanibaza ntise pero ubundi amafaranga angana atya muyakura he turayakorera nakazi tugira hanjye ubwo biba byanyuma hagiye rero bababwiye ngo rero ngo boss wacu yarakenye ni wowe bivuze nyine uravuze ngo yarakenye ukama wibaze ngo yarakenye ku buryo buramuhera yo guhemba abakozi biwe jewe uzofite natahandi je mu bantu uzohagarika uzonshiremo je n'ubundi ndisaziye sindi muri abo bakobwa je ndi kecuru baby nishwi uzohagarika abakobwa kecuru baby umureke ushaka ugenda ukure mu gihe tuzogume twikoranira sinibaza vraiment none nk'ubu jewe uzomoye iki kecuru baby waba umuzisi ndi kecuru baby uragiye kunkwa munshize muri abo bakobwa sindimwo sinibaza ubundi muhoga ashaka kuvamo ninde je ariko niyankuramo sinshobora ntibishobeka bisa kwirukanye wajya kwivumbura nako wajya kwigaragambya kumanza ugenda yisendekemo ivyo navyo ndagenda kuri state burya kira umuteka igongwe nawe arumva ndagenda kuri state mugenda kuri Imana kira ndashaka gukora genda nakwirukanye nongere ngaruke azogira ikigongwe kabisa ndamuzi n'umunyakigongwe azonyumva Koze ndeba kare mu makuru yaragezwe muri showbiz mu bakinnyi ba cinema umukobwa w'inshuti yanyu bita Madederi akina muri Papa Sava yakoze ubukwe biya bintu nabonye nesiko nta drapo nabonye ndabona ari filme wabonaga ari movie Félicitations Madederi subize sivyo yego kira nawe ntoneyo bari nyiramfyisi sivyo urambwira ko kwifunga abakobwa barenga muri 5 sivyo ngagakatira umwaperi yava kwa peraga kubitiza kwa Nyambo yava agacengera kwa Aisha yongera kavayo kajya mwamiki ibyo bintu bye kweri mikine namushavuriye numva namwanse hafise nk'ibi bintu kweri nibiki ariko nyine niba nyine ko bahuye bakiyungana amamvu nago je bikinshavuje ikuri ko bahuye ba umwe wese akavuga impamvu yabimuteye nundi nawe akavuga n'impamvu yabimuteye ingorane zabo barazihejeje nk'abantu b'abagabo nyine n'abamama urazi mu boss ibeshe akakora ibintu n'umuntu akoresha akazi karapfa ati gapfa gute ni uvuga ngo niba umuntu umubwiye ati kora ibi nubwo itagenda akabubwira ati genda rushe nshaka kuryama abakobwa turamenyera sinibaze ko dukoresha n'imyaka dukoresheje hari ikintu uwari wese yubapanga nawe mukimwita daddy none ukarenze ko mwitwa ngo daddy uwo mwitwa daddy gute hari akantu na gato yamuziranye ko umva kira yarageza kira yaragiye nko kumbaga we perifugu we kudafungura cyano azi bitutse ahora nuka kira nayifunguye ngiye ndagusuje cyane mwifurije ibihe byiza niba ukunda Iris TV ni by'agaciro kubana nawe umunsi ku munsi reka nkubwire ko ari undi munsi Imana duhe twishime tunezerwe ndetse tugubwe neza ni nundi munsi mwiza ku muvandimwe wacu ngira ngo mwamaze kumubona abamuzi ni benshi yitwa Perry by'umwihariko turi kumwe Perry joyeux anniversaire merci umeze neza bimeze neza ariko noneho uburyo usa dasabode nabiki nako nta kintu nzi musa nta n'umuntu nzi musa ni wowe wenyine usa ukwawe kabisa uri hariya waberewe gusa yakuvuga ngo oya ntago ari ukuberwa yego uri namwiza ariko zagiye wiyemera uzi ko uremye mu ishusho y'Imana urabizi so uyu munsi uvuze iki kuri wowe ndetse ubwo uraza no kutubwira byinshi cyane ndaza kukuganiriza ariko uvuze iki kuri Perry uyu munsi ni munsi mwiza kuri jewe uvuze byinshi no munsi navukiyeho no munsi nabahaye amahirwe yo kuba ku isi rero ni munsi mwiza kuri jewe ndaryohewe njyana umunsi wa kabiri ndawufese nyene ndishimye no munsi no byanjyoheye kurusha na mbere kubera iki byakuryoheye cyane kwa kugende ubu nawijije nzi byo ngomba gukora ubu ndaza gufata keke ndayishireho buje ndayihwe ndanayige urumva
nzi ngo ndaja kwifotoza nzi ngo ibiki n'ibiki hewe bwa mbere ntabyo nari nzi numva yuko keke ndayikoze iki amashugwe ndayakoze iki ibintu byose zidahita biza ariko have ibintu byose byari biryoshye ibyo nakora byose uti mbere ngo ntabwo uzi ngo keke ndayikoze iki ngo nuko imana keke sinumva n'ikintu yikoze rumwe mu bantu bitabwaho cyane ubwo ndavuga mu ruganda rwa sinema mu Rwanda by'umwihariko ubwo keke wakiraga zose ntabwo wabaga uzi icyo uri buzimaze oya keke mbe basha ndazakiriye cyane ariko keke ya mbere nakiriye ari Irene yayimpaye mu kiganiro ariko iya mbere nakiriye bwa mbere na mbere nyina yayimpaye ariko ayimpaye cyarayimpaye ndavuga basha amana n'amashugwe ndaha amashugwe ndavuga nkunda amashugwe ariko iyi keke ampaye ndayikoze iki nyine mbura n'ikintu nkora ndavuga ndabigize gute numva ye birancanze sinabyitayeho cyane nyine numva byarancanze pe numvise naryohewe cyane ndarebye ukuntu nyine iyi Valence ukuntu ibyo bintu bimpaye numva nyine anyetse nyine urukundo ariko nyine mbura ikintu nkorera iyo keke ariko nyine Irene yarayimpaye numva Irene ukuntu yavugishije numva arandugirije ibintu byose yazamuye n'ibintu bya famiye ibyo tubireke uyu munsi ntabwo turi buzane famiye turaza kuganira bisanzwe turaza kujya muri showbiz cyane rero ubu keke nzikivuze nyine ku buzima bwanjye yego ese peri keke ubundi ya anniversaire ni ngombwa kibaho buri gihe shaje mbona ari ngombwa kubera iki rega nyine nigaragaza yuko nyine wakoze anniversaire agakeke kara nyine kaba kanaryoshye umunsi wawe uburyoshye kandi ugomba gufata ibintu biryoshye none bakuzanira ikijumbu none ngo na anniversaire oya agakeke sha mbona wagira ngo ni nk'umukate nyine wa mukate nyine babahaye ni umukate kandi umukate uri gusobanura ibintu byinshi n'ubuzima yego umukate usobanuye ubuzima bwiza ku bantu ese ubundi ugereranyije ikintu kijyanye no gukata keke wumva wazakata zingahe mu kwifuza kwawe nzokate nyinshi cyane yego ntoya nyinshi zingana gute vuga umubare twumve mvuga umubare kandi buri mwaka ngomba kuyikata imana izo mpe kuramba kugira ngo mbandanye nkati izo keke gushika ku myaka 100 na ibaze keke 100 wazikaze ese ubundi watangiye gukata tuvugisha kuri peri utangira bwa mbere kubona keke kuri wowe ukavuga uti nkase keke ni ryari nese umwaka wahetse niho nayikase umwaka ushize koko niyo nari yampaye ico gisi nayikase nage ndayitanga nyene barayijya sinigeze ndayikata ariko iyo umwaka waheze niyo nakase ni naho nabonye n'izindi keke ndazikata iyo wakase ni ya Emilene yo kwa Irene ni hari n'indi naguze hari n'indi abagenzi banje banguriye iyo wabanje niyo kwa Emilene Emilene avuze iki ku buzima bwa Perry ese umufata gute Irene ni kwindamukunda byahatari ndamufata nyine sinumva ko ndamufata gute sinumva ko ndamufata we ashaka kuba atabyazi ariko nyine ndamufata nk'umuntu nyine afite ikintu yamfashije nyine wataze ko afite ikintu yamfashije mu buzima bwasa nkaho yankanguriye nyine umutima wanje ubwo bibaye ngombwa ko umuha umwanya muri famiye wamuhuhe nabaga mu muryango w'umuntu habamo abantu benshi ubwo nkuko n'ubundi twagusuye mu rugo ufite umuryango w'abantu benshi ariko by'umwihariko Irene Murindahabi bibaye ngombwa ko yinjira mu muryango wa Perry ndetse ubwo ni hejuru wamuha uwe mwanya ariko ntureba ahantu nyine udafite ahantu reje no muha kabisa hahandi nzo mukunda handi mpampe nyene nyine nka mu rukundo rw'ibihe byose no umwanya wa musaza wanje umusaza wawe akaba uwo nkuri akazagusohokana mu bukwe yego umusaza wanje bandi bazonsora naho akaba hari kuki umushyize ku mwanya atagusohokana mu bukwe
akansora mu bukwe Kwa rero mu kundi basaza nyine- bawe si bo bagusohora yego basaza banje bakuru babiri na batoya babiri uvuga ngo uja muri abo bakuru babiri ubwo nkaba mfise basaza banje batatu nkurikira ariko bibaye byiza yagusohokana nawe akansohokana okay gute bibaye ngombwa yo kagusaba ati urabona Emilene iyi minsi ngira ngo ari single niko mbizi Ireo uri niko single. mbizi ngira ngo so bibaye ngombwa kagusaba ati peri tubane wabigenza gute abinsabye kandi free nanje nta muntu ufise nanje nkaba nyene nkaba bitewe nuko nabinsabye pa nuko yego apana bipfuye kuza gusa haje yidumbukiza ngo periko tubane gute neje mpora ndi free nyene ku buryo nyene yoza ko yiboneye ngo periko tubane oya ako karakanyuzemo aje kabi reka two kubyinjiramo cyane bitaza uwa kuba mbere musaza waje byo ari sawa bitaza kuba birebire ibindi sinibaza ya sasa tugusura twasanze ufite gifts ufite ururabo rwiza cyane ngira ngo rurimo n'amafaranga ubona ko ari ino shugwe reka turibika abantu baze no kukubita akajisho raba kandi n'ukuri vugisha urahinda ukuri aya mafaranga have umviriza ino shugwe reka tubikuremo n'ushiremo niko mu kirundi harya baryita ishugwe nishugwe nikirabyo nishugwe ariko wari wabona umuntu mu kinyarwanda baravuga ngo ntawe utwika inzu ngo yishe umwotsi urabona umuntu wakoze ibintu byiza bikihishira cyangwa se ukabihisha oya ariko shareka amahera nawe n'ingorane nawe urabizi amafaranga ni ikibazo oya njye nahoze ndi muri photoshoot yawe niho nagusanze kugira ngo ndebe uburyo witeguramo nabonye ari ibintu bidasanzwe ese ubundi umunsi wawe iyo ufite anniversaire upanze gute ndavuga nk'uyu munsi by'umwihariko aba ari bwo winjiramo twumve ukuntu warupanze ndavuga ngo nyine umunsi wanje ukuntu warupanze wari uw'ibyishimo nta kindi kintu ngomba gukora usibye kwiyitaho no kugira ngo ngende nitaho ibintu abantu nza kubereka ko ndyohewe byonyine ugereranyije kuva reka duhere mu gitondo saa 3 watinze kubyuka nk'umustar ushaka kuba shootinga nago mbiza amasinzi ya ninjoro ufite na YouTube channel cyashya by the way turaza kuyiganiraho nayibagiwe hewe reka dahubarire rero taragira je ikintu cyatumye ndyamiye nefse ufite naranye gahunda mvuga ngo saa 2 duzenda banavyutse ariko bitewe n'ukuntu naryamye ndiko ndimvira ibintu bya cano yabaye cano umutwanje noneho sije nayihuguruye narayenda yirunguruka ko ndaba ndunguruka ko ndaba habe no gusinzira na yemye saa 9 zo mu gatondo aho rero navuga ngo ndeka ndeke kuryama basi saa 1 basi ndindire saa 1 zigere cyembyuka nitegure basi saa 2 ndimbe mvuye muhira ngiye gutangura kurondera nyine ibintu nza gukoresha yo nasinze telefone ndayifise mu ntoki kuno wasanze cyane kirimo icano yari ihari ndahubwiye ngo nasaze nta password yari muri telefone yanje telefone asanze cyaha kuno ndayifise mu ntoki njyamye gute hafi gisoda njyamye mezuko hewe ndariba yo sanga ni saa 5 ndavuga hano abantu baranyica saza abantu bambuze saa 5 gusa kandi ya vibratingaga ntuyumve yari muri sone yanje mpamagaye wakomegwa nitabira kuri soderi yembwa ibiri kiramoka cyane ariko kubyo abantu bose iyo bayumvishe barikanga ayibatse ko nakubeshe nabyise saa 7 saa 7 niho ndimenda zamanywa ase peri mbwiza ukuri ubundi cano kuri peri ndavuga iyabo ariko iyo wanje ntusokungana izindi cano iyo wanje ya peri iyabo cano yanje ya peri official peri official ariko bagiye bakore subscribe ese babwire ndabasabye mwirukanka kuri cano yanje mukore share mukore comment urumva irangiza mukore subscribe urumva hewe iriya cano yanduhije ku buryo ndaje ntasinziriye n'ubu sishaka kubabwira amasaha ariko wabonye amasaha twavuye muri studio wabonye video nagiye mfata ndabasabye basha mu byo byikorere basi munye ko nkunda ko rari navunitse ese peri ugereranyije ubundi cano urabona uzayishobora chanzo yishobora kubera iki nyine ni kiye cyizere ufite cano buriya ngira rushya rero cyane imeze nk'uruyoya hewe urayicunga kuntu niyo mpamvu nabonye ko nzoyishobora niba ikintu kindaza nkasinzire kitariko kiravuga
nta n'umuntu umwe yari ariho sibyo ariko ndakubwiye ngo narayimeze ko nkaho wagira ngo ndi kuri live ubu umaze kugira aba subscribers bangahe nta n'umwe urajyaho Ese Peri ufite ikihe cyizere cyo kuzabona subscription iri hejuru uzabona abagukunda bo ni benshi ko abantu bankunda yego abantu bankunda banje ntabwo bashaka kureba uruhenagize ngo bagenderaho oya ntabwo bagenderaho we reka cyo abantu barankunda Blaze ndabizi azundi n'utagukunda ariko erega nakubwiye ngo usana na bake nico kitendeye ukigira gute niko nakubwiye ngo usana bake ahubwo ubwo mise nibuka nari nakubajije akantu k'umunsi wawe uko ubuteye umunsi wa anniversaire wambwiye ngo ari ibintu ujya kurondera hirya hino uri ukoreshe ngira ngo twagusanze muri studio byinshi cyane uri gushaka nyine photoshoot n'ibiki akaba stari mwaragowe Peri ugereranyije mbwira umunsi wawe uko ubuteye none challenge ndazikubwira nyuma umunsi wanje bagomba kubyuka nkajya koga kwanza daboro kuri isuku urumva nkaza nkitegura nkafata udukoresho twose nza gukenera sinzi ngo amasaha sinzi ngo amaherene dore ko niyambara n'iherene rimwe sinzi ngo ibiki urumva wambara iherene rimwe kubera iki natoboye ugutwi ko urumva sinzi ibiki hewe byagera muri salo rero je n'uko byamvangavanze sinzi ko byari bitondetse unagomba kuva hano muhira nkajya gufata ikanzu kwa kune nase kuyizana kwa bagomba kwinyambikira aho bayidodeye kugenda ngo kwinyambika nsanga ntinkwira tayi rimwe rirahengamye irindi ryagize guteye mu nda nigize gute niba ariko bakongera bakayisona aho niho uvuga ngo hepfo bakambwira hari saro ja muri saro bagire kunkorera yo kunkorera imishatsi simvuye muri ivyo ngiye kongera gufata ikanzu wongeye bayinyambise none bari kunyambikanye na nk'itunguru hewe nta kurya nta kunywa urumva nkahita nongera nkagenda muri makeup nazo nkabona kwinjira muri studio bafotore hewe ibihugu uyu munsi nano bitwara nk'amasaha ngahe amasaha kujya ugere muri studio nge nakubonye ugeze muri studio seko tuvugishije kuri ntabwo waguma umpamagara burakanye naguhamagaraga ntiwafatikaga no ko bivuga ngo twenda guhenda nari nibagiye kujya gukoresha ishugwe nibindi bindi bari bambare ngo nzo rikoresha mbe ndavuga ibintu byoroshe kujya guhamagara umuntu w'ishugwe ngo rajya shugwe kumbe uramuhamagara ko baranye ndonkira ifoto yego nuko ntabwo arikoze nkuko namubariye kuko ifoto nari namuhaye ndayikweretse worira nagira gahinda namweretse ifoto ndamubwira wewe ushaka amafaranga angahe ukoresha kuri no shugwe kugira ngo rimere kunuko inoti zinizi razimbarira hewe zimwe n'ukuri yazinsubije yavuze ngumva ngo ndarushe ngo ntabwo biriko birakunda ibiki anisubije arazinsubiza urumva hewe nenze ko ibintu biza kuntwara nk'amasaha abiri nkahita ngenda mu bindi aho byantwaye amasaha yo umunsi wose nk'amasaha arenga 10 arimo ubiki ndakubwira igihe twaviriye hano mbwira twavuye hano saa 8 saa 9 ni kuvuga ngo tuvuye muri studio saa 8 z'ijoro hafi saa 9 yumva byantwa amasaha ngahe birumvikana twe turi kuganira rero kuri ibyo byose ariko indabo zirimo amadolari zirimo amafaranga sagamo ay'igihumbi y'amanyarwanda n'ibindi byinshi cyane nge ngira ngo nagiye mbona utuntu dutangaje bituma mpitana nibaza ntise Peri ubundi amafaranga angana atyo muyakurahe turayakorera ni nakazi tugira nanjye ubwo biba byanyuma hagiye rero bababwiye ngo rero ngo boss wacu yarakenye ni wowe bivuze nyine uravuze ngo yarakenye ukama wibaze ngo yarakenye ku buryo buramahera yo guhemba abakozi biwe nanjye binyobere ntidukora Peri ariko vugisha buri munsi mpamagaye wumva njyamye nta na rimwe ndumva uryamye ni nakazi ngira nta rimwe ndumva uryamye none mba nagiye gukora ese mbwiza ukuri ubundi ko abantu benshi birirwa bavuga ngo kiramani ngo yarakennye nge ntago nzi kuri mugabo yakena bimeze biti bundi Peri tubwiza ukuri nk'umuntu muhora mukinana ukina kwa kiramani niga gukina singeso we gukina singeso ni nkuko no gukirana atari ingeso ibintu biraza byo bikagenda rero ubutunzi bumeze nk'umuyaga ejo yagiye bihengamira hano ejo bikongera bikagaruka bikaguma mu ruhande rumwe wemeranya n'abavuga ko akennye
oya shasi sindabizi neza kubera yuko buryo ubutunzi bw'umuntu n'wabuzi sinzi niba akenye sinzi nimba akize ikintu cyo nzi niba ari muri ubwo bukene bwiwe yakoze uko ashoboye ayongera akora uko ashoboye sinzi nimba akenye kabisa ntabwo rero sinzi ikintu bivuga ibyo bintu uheruka kumubonaho ryari Killaman the big boss aho nawe umwita daddy yego daddy uheruka kumubona ryari papa wacu nako wanyu nawe ushaka kubera uwawe ndi kuvuga ngo kiradamuheruka ryari bega kiri umuheruka ryari kira ko muheruka amaso ku yandi ndamuheruka turi muri shuti kwa kangahe oya haraheze iminsi haraheze nk'indwi nka zibiri ibyumweru bibiri haraheze indwi zibiri kabisa indwi zibiri ni ukuvuga ngo iya gatatu niyo duherukana amaso ku yandi ariko ikindi gihe turavuga kuri telefone akakubwira ko ameze neza igikuru si ubuzima none ariko Justin aje kumubaza ngo mbe ndakubaze warakenye ibyo bintu bavuga nibyo ibyo bintu sinaje kumubaza kweri ese ubundi gukena ni ikibazo niba ukena nyine gukena bibaho mu buzima sinabwiye ko nyine ubutunzi bumeze nk'umuyaga ni kuvuga ngo umuyaga uraza ugatwara hari igihe haza igihuhusi urakizi hari igihuhusi kiza kigatwara n'ibintu bitari biri ngombwa ariko hari igihe gihera wamuyaga ukongera ukagarura ibyari byagurutse sinaje kumubaza ibintu nk'ibyo nkuko nanjye ntiyo kwitora ngo mbaze mbe peri warakenye cyangwa warakize ibyo n'ibikaza kumbaza nandiko ndamwinjirira gusa nyine abaye yarakenye nta mvura idahita n'ubundi bizomugarukira ushobora kongera agakira kuri nuko nyine cano ziwe zagarutse cano zawe kuba zagarutse alhamdulillah amina ibindi byose bizocamo ni umukozi ariko Shapeli hari umuntu urumva abanyamakuru nabo baratangaje umuntu yaranditse ahita avuga ati Kiramani kubw'ubukene bukabije afashe imodoka arayigurishije igitaraganya ubwo muherukana imodoka ye ntiyarayifite koko yarava nziza nese ngenda kubaza ikintu kimwe ubu urashaka yuko umuntu aza gukena agiye kwiba kandi afise umutungo wa mugoboka nanjye binyobere nanjye mbaye mfise imodoka regana y'inkenye no kuyijya uzi imodoka maje kugurisha ya Vigo yawe noneho ufite Vigo nziza y'umukara yihe uratanguye nenze kari yayindi no yayindi rero uvuga nkenye mfise umutungo no ngomba kugurisha hama nkabanza nyene nkikura mu bukene nozongera nkabona nkongera nkagura cya kintu nkunda ubwo muheruka nta modoka arafite sindavyibuka neza ibintu by'imodoka sinigeze sindavyibuka urumva hari ukuntu ngiye namenye ko daddy buriya ngiyo murangije gukina benshi aba hari lift ngarabafata ngo mwese ngakabajyana ngakabageza hafi y'ahantu mugiye ntago yigeze wowe wenda uritwara ariko se abandi sindavyibuka kubera ko ico gihe duheruka nyene muri shuti haraparitse mu modoka menshi haraparitse mu modoka ayo umukara yaravazari zirimo sindavyibuka vraiment ndi umuntu rero ntakunda kwita ku bintu by'abandi bantu imodoka nacamenya ngo iyande ni iyihe ni itari yande ni iyihe akiya dadu buyizi burya nta mwana uyoberwa imodoka ya papa we hari n'igihe urazi ko imodoka yo kubera amakurse ikora hari n'igihe inyene idaparika ibiri mu yandi makurse iri mu bindi bintu ndiga nawe ugakora akazi kamwe dufate nk'ubashaka kuba afise nka shuti Kicukiro twe turakorera nka hano dufate nk'inyamirambo agahita imodoka inamudepoza agahita ibandanya Kicukiro ubwo ibyo kweri je noza kubyitaho ko namba najanywe na shuti ndabizi uriya peri nari ntegereje igihe kugira ngo tuzaganire ndetse ubwo na Kiramani nawe namusabye ikiganiro tuzaganira ariko by'umwihariko we nakubonye benshi bati Kiramani abakozi akoresha abaka ibyishimo bivuge neza nganira n'umuntu ndamubaza nteko se ibintu ndi kumva nibyo kuko Kiramani aryamana n'abakozi be ariko ubwo kare nibwo nabonye igihinyuza nabonye ikiganiro ku nyarwanda.com cyakozwe n'uwitwa Nadia Nani avuga ati shati niyo yababikora ati abameze neza atuhere kuri Cyaperi ati Cyaperi ni cyiza ati kuva navuka ati nabonye umukobwa mwiza ndagira ngo erega no kuganira ntago nkubeshya icyo kiganiro cyakozwe na Dekiza kuri inyarwanda.com nyendeka ndakubaza ikintu kimaze ndagusubize sivyo yego
kira nawe ntureba bari nyiramfyisi sibyo urambwira ko kwifunga abakobwa barenga muri 5 sibyo ngahagakatira umwaperi yava kwa pera gakubitiza kwa Nyambo yava agacengera kwa Aisha yongera kavayo kajya mwamiki akongera kajya mwanana mbega shana sinibaza none yo babayeho gute yo zarabaraba gute mbega nanjye ubwo bintu none ikintu kirenze nta urazi mu boss ibeshe akakora ibintu n'umuntu akoresha akazi karapfa ati gapfa gute ni uvuga ngo niba umuntu umubwiye ati kora ibi nubwo itagenda akavuga ati genda rushe nshaka kuryama abakobwa turamenyera sinibaze ko dukoresha n'imyaka dukoresheje hari ikintu uwari wese yubapanga nawe mukimwita daddy none ukarenze ukamwitwa ngo daddy uwo mwitwa daddy gute hari akantu na gato yamuziranye ko twege n'ibyo bindi bavuga ngo by'ibiki naho kuba ari kamwa nta daddy yabigihari kabizu mwayivi nibishoboka ntago byabishobotse muvi yabipfuye uwo twese twaba turiko turamura tukamwibarira nuko umura ukavuga ati sha wewe nakiri ubwo harahiye kuko ntabwo yabagishoboye akazi ikindi sinibaza ko yoza gufata umwanzuro dufate nko kuhagarika nk'umuntu bagiranye aho kantu naye kubera iki ibyo bintu bitagenda ngo bivuge dufate nk'ubu nka Nyambara rito yarahagurutse ti kirarageze ibi nibi arihagurutse aragiye bivuga kuko ibivuga umuntu yabanje gusohoka muri timu iryo si shari aba yabanje kugira kwazana ishavuri bajya bimuteye akavuga kandi ibintu ndamwagiriza wofata wewe Blaze wewe urambarira ko wofata ukajya abakobwa bangahe 5 bose mukorana hamwe webishire muri logique ndetse ushaka kumva umushaka gutahura nk'umuntu kitagiye hariya kira bari abakobwa noneho abari ubu muhora ngo mubona imbere none wowe haraburi kugira ugenda imbere niba hataragera umunsi wawe kugera imbere ntabwo bisobanuye ko uwo wundi ari imbere ko hari ikintu bamupangishije kandi sinibaza yuko ibyo bintu kira nta n'abantu ashira imbere ko burya abakozi kuri we bahora ari bamwe we arebana nuko areba uko bipanze gusa kiragiye kwandika filme yita ku muntu muri uwo mwanya abantu bari ko barakunda niba umuntu yitaho kabisa ni uvuga ngo niba muri iyi minsi ari je bari ko baraharara agomba kunkoresha muri uwo mwanya niba abona je bari ko barankunda indwi yose ni uvuga ngo muri uwo mwanya aja muri mudu yanje akaza arankoresha niba basimbutse bakajya kuri runaka nawe aramuja kuri mudu yatangura amukoresha ntabyo uvuga ngo biki nibiki azojya gufata abo bakobwa bose ako hano ko yavuze inyaka zotwirukana ako peruzi kubanza ariyo mpamvu wakoze chano yawe ubu kwera ugiye kuduhagarika kubera abo bakobwa bagenda barakwandagaza mbabara umusaba imbabazi ntabirukane jewe uzofite natahandi je mwana uzohagarika uzonshiremo je nubundi ndisaziye sindi muri abo bakobwa je ndi Kecuru baby nishwi uzohagarika abakobwa Kecuru baby umureke ushaka ugenda ukure mu gihe tuzogume twikoranira sinibaza vraiment none nk'ubu jewe uzomoye iki Kecuru baby waba umuziki ndi Kecuru baby uragiye kunywa munshize muri abo bakobwa sindimwo sinibaza ubundi mukobwa ashaka kuvamo ninde je ariko niyankuramo sinshobora ntibishobeka bisa kwirukanye wajya kwivumbura nako wajya kwigaragambya kumanza ugenda yisendekemo ivyo navyo ndagenda kuri set burya kira umuteka igongwe nawe arumva ndagenda kuri set mugenda kuri kumana kira ndashaka gukora genda nakwirukanye nongere ngaruke azogira ikigongwe kabisa ndamuzi n'umunyakigongwe azonyumva ese bwabishobora ariko n'ubundi ukina amasene menshi ubu washobora kugenda ugatuma agira ikigongwe nyine ukibabaza ukarira ku buryo oya sintorira abantu bandaba gusa nugenda kuri set kumbona kuri set natonze nazindutse shandabizi akabona ntashe sanga ubwo bibubwira gute ntabwo novuga neza ndagenda nkajinyika nkagenda nkicara mu ntebe nkigira muri telefone nkambotoye kuteri akavuga peri wewe kutakora uri hano ukora ikicwe nkamureka nuri mayigongo cyo mwica buri munsi abona ntonda buri munsi yovuga sha peri ko yari n'umuhate kandi amureke kandi uko bizogenda kuko Imana wibaze ngo byo kuzana ngo bamwe urabahagarika je sindi mu Kecuru baby akareka Shakira magiri impuhwe pe ewe ibyo kigongwe kweri raba nyine abantu Kecuru baby mureke nukuri abakobwa nuko ntuzogera igihe ngo uzogera igihe je sindimwo
imyaka y'ubukobwa nayirenganye hajya nagize ingahe nagize ingahe akavugisha ukuri ubundi kabandi bakobwa bakata keke ukabona ari imyaka we ko wazimije akabujikamo urazi ko n'ababariye bampa imyaka bakavuga ngo ntabwo bigezweho ese ubundi ufite ingahe nabivuze ufite imyaka ingahe nijya navuze ko mfite ingahe cyecuru baby yongereho undi mwaka umwe mwiyo navuze kandi je sindayinyegeza gusa mumve ngo ubu ninjiye mu bandi bakecuru bagenzi bacu alright angira ngo ubwo mu byo tugenda tuganira ejo bundi habayeho scandal witwa Miki ava kwa Kiramani birabanza biranasakuza cyane numwe mu bakobwa mwakinanye numwe mu bakobwa bazamutse n'ubundi ari Kiramani bazamuye wabyakiriye gute ibyo bintu bye kweri Miki namushavuriye numva namwanse hafise nk'ibi bintu kweri nibiki ariko nyine niba nyine ko bahuye bakiyunga nta mpamvu ntabwo je bikinshavuje ko bahuye umwe wese akavuga impamvu yabimuteye n'undi nawe akavuga n'impamvu yabimuteye ingorane zabo barazihejeje nk'abantu b'abagabo nyine n'abamama urabyishimiye kuba bameze neza mbe urazi urwanko wera uri hagati y'abantu babiri urazi ukuntu wari uri ubi raba nyine niba umwe yari yumva afise urwanko nyine muri we uko nyine yahise agira gusa nyine Miki yavuze ngo kuri setting ngo yaraza ngo abandi bakamufata nabo kumva ko bamufitiye n'urwanko jesi niba busi ninde yamweretse urwanko ushaka kuba urimo oya Miki nawe urabizi ko jewe ariko bambwiye ko nawe wakundaga Regis no mwanga gute namukunda urukundo nk'ubwo Miki yamukunda oya ariko urumva rega gufuha kw'abakobwa ni kimwe yo nukuri niyo wabona umuntu avugisha umupartner wawe gakeya ugira ngo arimo ikindi kintu niyo kuri set wereka kumuvugisha ni kuvuga ngo kuri set tumeze nk'abavukanye ni kuvuga ngo buri muntu wese nyine ngomba kumufata cyo kimwe kumfata uwundi gusa urukundo yamukunda gose ndaguyibaza nibaza ko no muri team yacu nta muntu nyine yakunda urukundo nyine nk'ubwo Miki yakunda Regis yamukunda nyine nka musaza wiwe cyangwa nyine nka mwene nka mukuru n'ibyo nyine sindavyibaza ese iyo ureba kubana mwabuze Miki uba wumva hatari ibintu bigiye gusubira inyuma ubwo ndavuga kuri Peri nyine nkawe kanje yego muri team kumubura umukinyi yagiye nka kujya hari akantu nyine ka agenda ajanye uko byogenda kose na cyane cyane yagiye nabi hoho nago bari byiza kireka ari wagiye ku mpamvu ze akavuga hano hantu sinshaka kongera kugenda kuwakina nkakura yaragiye ku mpamvu ze nuko yahise biza mu bintu byo gukorogana nyene buri muntu wese akabifata uruhande rw'uko abishaka akaza n'ibintu nyene by'ishavu gusa agiye neza akaba afise impamvu ifatika nta kintu bitwa ariko aba afise n'ikindi kintu nyene kitari kiza asize ego hari ikintu byica nyine ntago byobura rega nawe bakenewe kandi muri niba timu sirimwe abantu 10 akagenda umwe ntasigara 9 ese wa mwanya nyene w'icumi wumva ari nde umuntu aza kuza azowuzamwe ariko ntago yohita wuzamwe uwo munsi agiye urumva ari cyo hasigamo nyine n'ubundi muri team byahise bituma nibaza urumva ni ese kuri wowe kuki wahise koko nawe channel maze umunsi umwe kuki wahise uvuga uti nanjye reka nkore channel ravugana ariko nyamara Peri n'umwana uzi ubwenge urumva ko ashobora kwirukanwa kwa Kiramani ubwo atakwirukanwa yabonye kwigira kuri Miki afite channel imeze neza ubu sicyo cyatumye nawe uhita ukora channel yawe umva Kira yarangiza Kira yaragiye nko kumbaga we Peri fugu we kudafungura channel azi bitutse ahora nuka Kira nayifunguye ngiye agushyire muri community umva Kira yaramere nabi sinayinkijya njyama we murundi we murundi kwe kudafungura channel wewe nkawe ubundi akantu kanibitutsi nkoko kubona ariko aransomera uzovuga ngo sinaguhanuye uzogira gute Kira yifuza iterambere ry'abandi bantu nuko ino channel ifunguye kubera Kira yo nuko kwimana ako gihe tuvuga uti daddy kubera channel ifunguye kubera daddy channel ifunguye kubera daddy ndiwe muntu yatumye ndayifungura ko yashizeho pressure inshuro nyinshi cyane yewe ubure nayifunguye Peri official iminsi amereye nabi Peri official yo niguri ko yakira cyabira ryoshye ka Peri official nahoze ndeba kare mu makuru yaragezwe muri showbiz mu bakinnyi ba cinema umukobwa w'inshuti yanyu bita Madederi akina muri Papa Sava yakoze ubukwe bya bintu nabonye
nese ko nta drapo nabonye nabona ari filime wabonaga ari movie oya iri kaba sitari muragoye Félicitations madederi niko nabonye wogira ngo ni nka filime ko na drapo nabonye ry'u Rwanda akora mukunzi wamaze igihe aba muri Amerika wow Félicitations vraiment ntabyo narinzi nabona ari bya filime duko twibara nabibonye none sinanabyitaho cyane nkavuga naravye mbona nta drapo mbonye mpita scrolling ndavuga ibi ni filime sinanabyitaho ese peri iyo umuntu akoze ubukwe nko mu rungano uriya n'umuntu uri muri cinema uri muri filime nyarwanda abantu benshi baramukunze abantu benshi baragukunze ukabona akoze nk'umurenge abonye umugabo ubyakira ute tuzakira neza mbona ari umukobwa nyine aba yashoboye kwitwara neza ya nyine akagira n'intego ziwe kubera no gushaka nabyo n'intego y'umuntu n'intego mu ntego ugira ntagibamo nayigira mbabarira ese ko bambaye impeta nziza ubundi atanguye merci ariko ibyo mbona mba mbibona merci none se harahari cyangwa atanga candidature bikomereze bagusaba urukundo oya ntibareke kuronsaba kubera naho yoba hari cyangwa adahari sinje ndumbiye abantu ngo bazi bansaba urukundo akugiye kuba buriya Miki niyo yigeze kuvuga ngo mama we ngo yigeze kumubwira ngo urumva ngo nibashaka bazaza ari batanu ngo bose uzabakire ngo nta kibazo nawe ugiye kuza muri uwo mujyo oya nakira abantu bazi bansaba urukundo icyo gihe ngira ngo bari bamubajije bati kwasubiranye na Regis kandi ufite naga promoter avuga ati ngiye mama yarambwiye ngo nzajye nakira ngo kuko ngo nubundi ngo nta kibazo ngo mpfa kuba mbafodinga cyase mbabashije nawe nuko nguko buri muntu wese afite uko yibereho mu rukundo nyine buryo nuko yibereho nanje afite uko nibereho mu rukundo nshobora kuba giteshwe nta bushobozi bwo kwakira abo bantu ntabwo nifitiye ese ubundi abagabo bashobora ni bangahe mu rukundo kuko tubwiza ukuri umwe aramutse aje ari umukunzi wawe akaba umwe wamwemera aramutse aje cyangwa arahari umwe aramutse aje ngo ahubwo aje ari umwe mu rukundo n'ubuzima bwanjye bwose nese ko mbaye impeta nziza nta mukunzi ugira impeta nayikoresheje niyo bikoreshereje wagenda shaka hano se uyambara ko bizatuma ugumirwa we ahubwo nkunda kuyambara hano aho hano mbamona atari byiza cyane bizatuma rero abantu bazajya bagutinya kubera urabona hari inshuti yanjye twahoranye kare bayita Jack yagutinye yari kuri married ufite nibandanye ntinye ntabwo ari gari mpaka abantu bose babona utinye nyine udatinyitse nagomba agutinya akazi wayikandagira bajye bahora bagutinya nyine mpaka bose buri rufunguzo bose rwuma rushaka kuza kugurura iwawe ikareka ese ubwo peri vugisha ukuri nyamara uwo mugani ntago ari mwiza none se ubwo urufunguzo rwose ruza gufungura iwawe ushatse kuvuga iki buri mugabo wese ushatse kuvuga iki vugisha ukuri nyene ndivyo ndiko ndavuga nyene umuntu uvuga ngo buri mugabo wese ankunze nce njana nago ntago abyemera ego kwiri gute ngize ukuri nyene buri mugabo wese ankunze huru twagiye buri wundi huru twagiye nzogarukira he shana ibyo wazashiduka umeze nka babandi bagiye ntibagaruke nubwo no kwisanga mfise babiri carimwe batatu imeze nka wundi wabuze kazabafodinga ko nawe uri umugome umva kantu wese uvuga ngo mfite umwe ngo mfite babiri mfite batatu none si byo uri kurambarira none abakobwa batendeka abakunzi akaba afite abagabo barenze umwe kandi bose abafata kimwe urabahiye nama barabishobora mbega babo baranabishobora niba umuntu avuze ati mama arambwiye ati upfa kuba bashoboye uzabakire bose nta kibazo ibyo bintu n'umwanda kuri mu buzima bwiwe ko n'umutima we ntabwo abazi ngo ukunda nde wankande ese abo bagabo baba babizi
oya bo nta nubwo bobimenya siko abana bimenye nabo bakabandanya bakamukunda abo baba barasaze mu buzima boraba gatabarungiye nawe womenya yuko umusheri wawe afite undi mutipe ukabandanya ukamukunda shange byangora nuko rero unabimenye yuko akunda dufate akunda uwundi ukabandanya umukunda nta rukundo wowe ufise ikindi nawe unabaye unamukunda shaba barakurashe mu mutwe nukuri kw'Imana sinibaza rero umukobwa akunda abatipe benshi mana yanje bose abahereza umwanya ungana n'ibintu byose bingana cyane ko Imana umwanda mu mutima we no mu buzima bwiwe mwe bakwiriye ahubwo weraba icyo uwo muntu nyene akwiriye kuri wewe kujya nawe umukwire icyo kirasobanutse ubwo mu ijoro rikabije navuga ko turi mu ijoro rikabije twasuye Peri tumutunguye kugira ngo turebe ko ameze anniversaire imyiteguro bigeze hehe byose ubu rero nandi kwibaza uri guteganya iki kuri channel yawe ufunguye ni nshyashya urayiteganyiriza iki ese uje gusohora filme zawe bimeze gute cyangwa ni vlog gusa ubwo birangiye vlog irarusha mu buzima bwaje bwose abantu bose bugura vlog nta kubeshe iragorana byo nkaho sohora na filme 500 ariko nzokora ibintu binyoroheye ibikunda nibyo nzobahereza kandi byiza mwese muzokunda haka ibintu kabisa byo kunamageta bamanurana na kamera tituvuga impamvu wunamye byo nzobikora gake gashoboke amavlog uzakora gakeye urazi ko niyunamira akabongoke ngo hitugumayo nkamugane n'umwamye ngiye kwiturira akantu ngo banze uvuge impamvu wunamye oya birumvikana nageze nigenda nashavura bro ndabishavuriramwo numva narushe nta n'ikintu kimwe ndakora ariko ibintu byose nzobikora nzokora amavlog niyo filme bayi ngombwa nayo nyene ndayishireho nta kintu na kimwe n'ubundi nzisanga mu kazi nkora ikintu cyose gishoboka cyose zizogikora ubwo nk'umunsi byanse ko nyine ndiko ndiyumvira ikintu ngomba gukora ntaryamye nzobyuka ndagikora Peri reka twifurize isabukuru nziza ariko by'umwihariko ariko burya mu kirundi muvuga gute isabukuru anniversaire cyangwa se birthday bisanzwe aje bitwa gute Imana burindira gato nayibagiye ndagira ngo tubiganireho kugira ngo nkujyane mu mujyo wabyo tuze no kuganira dusoza uracari kurambaza yego mfite byinshi cyane yewe nayibagiwe wayibagiwe na anniversaire isanzwe so mu kirundi wayibagiwe nayibagiwe ko se sizabukuru isabukuru bisanzwe yego barakubaranga isabukuru nziza yego ba wakuze yego turagukeneye cyane mfite ibibazo byawe bigera muri 30 mfite byo kukubaza ngarukiye ku kibazo cya 7 so uradusezeranya nk'abakunzi ba Iris TV by'umwihariko kongera kuganira natwe ryaratara anniversaire urananiwe tugusanze uvuye muri photoshoot uvuye n'imyiteguro anniversaire yawe ni ibintu bidasanzwe ndetse no kugira ngo uruhuke abakunzi ba Iris TV iri ni isezerano no kuvuga ngo turapininga channel yawe kugira ngo tuze kugira ngo duci